Tugushimye, tugushimiye neza n'urukundo rwawe. Amen. Tugushimiye ko uduhaye ibyo Oh, kurya. Mwami, nukuri twaragushimiye kuko waduhaye amashu, waduhaye umuceri, Mwami, waduhaye amakara, waduhaye amavuta. Turagushimye, Yesu Kristo. Turagushimye ko uri Imana yumva gusenga. Nukuri baravuze ngo ntabazagukorera bazikorera amaboko. Turagushimye rero, Mwami, ko tubonye icyo kurya. Ayo mafunguro atunga umubiri nawe utunga ubugingo, mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Ese man, murasenze murarangiza we? Ese man, ubundi bimeze Kandi mujye mutamena ibiryo. Kandi umva, mujye utangisha iyo kuko ntabwo Wabaye se ukarangiza, mwana? Yewe, nagiye inyuma cyane sha. Man, umuntu umena ibiryo ni icyaha gikomeye cyane. Pfukama hano. Kandi mujye murya nk'abana barezwe. Bafite ikinyabupfura. Ese ibiryo barabima? Ese ubundi iwanyu murarya? Njyewe nabimara. Ariko wowe ntabwo wari wariye. Njyewe mbyaye ibyana nk'ibi ngibi. Reka mubeshizo. Mureke gucura. Abantu bari gukoramo gatandatu mu munota umwe, ntabwo mushya. Ese gushya ni ibiki? Mbivange. Umuceri uri, mwana. Usigaye murashya. Reka ninyanduze iryo. Dade afite Njyewe inkoko. sinzi. Eh, ndi gusha. Ihangane. Wetura. Turi mu buyobe buteye ubwoba, abatabizi muri twe bazabyumva bashaje. Haleluya, turi mu buyobe buteye ubwoba. Abatabizi muri twe bazabyumva bashaje we. Haleluya. Gahima ari mu buyobe. Abatabizi bazatwara kutabimenya. Bazabyumva. Turi mu buyobe buteye ubwoba, abatabizi muri twe bazabyumva bashaje. Haleluya. Ahubwo Bazabyumva bishyize. hari ikintu ngewe nabonye. Wetura. Nabonye ibintu biri kwamamara kuri social media. Ikipe bita tura 250. Yoga yantunguye ndagaswe. Ahubwo uzi ko naraye nyirose, bwacya nareba kuri televiziyo nkabona Eh, tura yasaze, tura tura. None mukavuga ibishwangashwanga, hajya havuga umwe we. Uziko igabura. Karagabo. Ha. Ese ibi muri kurya siho byavuye? Yewe, nayibonye irantunguye. Iriya cano. Karagabura kariya gacana. Iriya cano ya tura 250. Ewe we. Urabona ko turi Noneho tuzamuka mu ntera. Ntabwo uzi imwe y'agahigi. Ubushize Imwe y'agahigi ejo bundi twari yabaguriye inkoko, abaguriye amafi. Kwinjira muri tuwa. Babanza urya ibyo biryo bataye Bisaba hasi. iki? We na bati. Bisaba iki kwinjira? Uba ufite amafaranga 400,000 400. kwinjiramo. Eh. Oya, yarakatuye. Ariko ngo ryagera hagati. Ushaka kwinjiramo ngo utanga 100,000 bakakwemerera. Ariko nanjye narutse bari kuvuga ngo ni 100. Urya na Ariko biranashyushye buriya. Ibiki? Ibi biryo wajya bashyize muri n'abantu barya firigo. nk'ingurube uri kumva ngo Ariko nanjye gasenyangu nararushye ko. Ntawararushe byo. Turi mu buyobe. Kurya wunamye mu biryo. Amatama ndayazibye. Abatabizi muri twe bazabyumva bashaje. Uri mu buyobe buteye ubwoba, utarabimenya uzabimenya umaze gushaza. Azabyumva Turi mu bishize. buyobe buteye ubwoba. We kanyamaboro. Atari uyu nguyu. Ntabwo si imyaka iraryoshera. Iryoshye kubi. Bari bavuze ngo ni wahiye. Ahubwo iyi hoteli yayitetse niya? Kuri kunywa ibimbo. Iyi ni iya tura sha. Tura 250. Umuntu umuceri nawe. Ni tura. Ni nk'umuntu watetse. Turarega nayo isigaye ifite resitora. Ndagasa. Ese ntabwo bayizi resitora iri hariya Kicukiro? Noneho Gahigi yari yambwiye ngo ejo bundi nawe ngo ngazakoresha fundraising. Ntigagere. Ni ukuri. Zana cya kintu mani. Eh, niyo mpamvu ejo bundi nagiye kuri YouTube mbona ikiganiro cye. Eh, Nzamubwira agurire muri iyi hoteli. Iyi hoteli atekera We Gahigi. Akavuna umuheto. Gahigi. Gahigi. Ewe data we. Gahigi. Ibintu ni waneza. Ewe data we. Ibintu ni wane. Harya ubundi nta muntu waduhaye kwamamaza ngo tumwamamarize ra? Iyi myaka iraryoshye ewa. Sha, iryoshye kubi kabisa. Ariko ntabwo barayaduha, reka tubibone. Ushaka kwamamaza. Ushaka kwamamaza duhamagare. Tugane, tugane, Tugane tugane. tugufashe. Iyi ni cana imeze neza iri gutwika. Mbwire. Ku biceri bikeya. Nimero ni 079 30 30 17. 17. Ongera uyisubiremo. 395. Ibasubiriremo rimwe nawe uriho. Uzane tukwamamarize, ibikorwa byawe bigere kure. Eh. Ufite resitora nziza. Yewe we. Ufite. Andika muri comment, andika muri comment. Ufite ibintu ucuruza. Ufite ibintu ucuruza. Wabuze abakwamamariza. Waduhamagara kuri nomero urahita. Ibintu byawe bimaranye umwaka nta muntu ubigura. Wewe we. Twandikire tugufashe 079 Oya, hari ahantu mperutse kunyura. 30 17 Hari ahantu mperutse kunyura. Ariko mwamamaze mutari gukora. Umbaze, umbaze, Mwamamaze umbaze, mutari gukora. umbaze. Hari ahantu mperutse kunyura. Ubwo ntabwo mwakira n'akabanga byibura ngo mube muhagaze mwe. Ubuyobe buteye ubwoba. Mba mabwire. Ushaka kwamamaza? Mureke tuganire gake. Bisige muri comment, bisige muri comment nimero yawe. Wabyanze seda. Tukwamamarize. Tuganire. Aje umwuka ari njye uwukomba, ni wowe uwukomba. Ujya ni wowe mwana. Akirya ugutwi. Wanamujya. Umuceri wari wishe umuntu. Ntukuname mu biryo mbese. Niba ushaka kwamamaza tugane. Wahamagara kuri ya nimero Tukwamamarize. ubundi ibintu bikavamo. Ni make cyane. Siga nimero yawe muri comment Ni tugufashe. nk'ubuntu, ni nk'ubuntu. Iyi nica nihagaze neza iri gutwika muri iyi minsi. Urebe muri description yacu harimo nimero. Kugira ngo biragoye. Wowe urebe uhita yamamaza uduhamagara kuri iyo nimero. Uzi tura TV show umwe twamamarije yaguze intuza yaguze. Ubundi mwe ko muri kurya cyane. Wizivuga Yaguze intuza. Kontara yararangiye. Yewe we. Ubuyobe buteye ubwoba. Haleluya. Amen. Mbona nta kintu mutazi. Nk'izi nabitegeje muri Haleluya satuye. Umuceri ko ugafata gutya. Ariko ndebera do. Ugafata gutya. Uri kubona basize Mazima, ni ibi ni iki? Ibi ni iki? Hano ni robine. Ndebera robine hano. Shaka umwenda wari wambaye uhanagure. Ewe data we. Mbega robine. Uzi ko Naririmba rero ngo turi mu buyobe buteye ubwoba, abatabizi muri twe bazabyumva bashaje we. Ngo uzabyumva. Muri kunjura namwe. Aveve nagarutse. Harimo bimaze mwebwe. Nangize mvuye koga. Iki kiri kunjura. Nari ngiye muri pause. Ariko gahe nawe tureke ndame. Uba utaracira icyuma. Aya. Uzi ari wowe tuno twaguhaza. Tuwahiye tubashize. Gahe. Igihugu kiri gutamira cyane. Uri gushyanyura uri kutumucura. Yego nitakoze nk'ibi ni igihugu. Ariko ibyo nta biri. Uzi ko ngiye umukubise imitamaba. Ngwino tuguhe, ngwino tuguhe. Dore ikigabo kiri kurira. Ikigabo cy'igisambo cy'abanyamaguru. None ko muri kundi Ikigabo yajya guhaha kigasigara kizigira. Akabura n'ijana yagavura. Kiri kunjura kiri. Ngo nyine mubwire. Mubwire nyine. Ugiye kubirya ubitamo amarira. Mubwire nyine. Ugiye Cyarekeye aho ngaho. Cyane aho ndagasu. Mubwire. Narumvira. Ni bande bana se bariya? Mwese mwariye buhoro. Nuragwana rupamba umwuka. Uyu ni umwana uri. Tamira gakeya nawe uri kunjura. Muzane hano. Baretse. Urabona nta mikino hano mufite. Wagira ngo ntibijya binashya. Noza gushya ubundi urabizi. Wagiye ujya utunama mu biryo. Ndaza no kubarega kuri papa. Banyi bakuroze kurya buna. Mari we. Azi ibijyana byararezwe. Barabyose. Zana igikombe man. Tayime igikombe sha. Wamaze kwifasha basuka ikomba umubiri wawe ubyibuha. Ati muyimenye ikombe. Wamaye nkakomba. Mugirire. Manager we. Mwamaye bukeya. Nta bindi bisigayemo. Mwebwe ngo mwabimaze mwangegera mwe. Abimaze Tone ngo wamureze kutsikandagira ibyo bijyaho ngaho. Ega ibiryo we. Base muve ku buriri twaze dutore ibiryo. Bagiye kuzana n'ibindi. Abagiye bagenda. Bajya turaha. Ngiye kimwe iki kiri kunjura. Nukuri kirongera kunjura ngenda gikubita Wese aya mazi umwuka. ufite we yakubona. Iki ngiki. Ariko ntabwo ari. Reka mbabwire. Munteye apeti, munteye apeti. Nta nubwo, reka nkubwire, nta nubwo ibi biryo ari mu rugo ntazabirya ngo mbimare. Twarajya umuntu yaguye muri dumbe man. Uraraseka iki? Mama, nyweye amazi. Bite, kora subscribe. Kuri tura 200. Uzi ko wagiye wakarabye mu maso.